hari umasaha ya saa kumi n'igice z'umugoroba kuri ya kabiri tariki 15 Ugushyingo ubwo imodoka ya Onatracom yakoraga impanuka ahitwa Nyabugogo ku ikorosi rijyanye umuturutse Kimisagara. Bamwe mu babonye impanuka ubwo yabaga bavuga ko imodoka kugwa kwayo byaturutse ku muvuduko ukabije yagenderagaho. Umwe mu barokotse iyi mpanuka avuga ko yakijijwe n'umuyoboro w'amazi. Impanuka nayibonye kuko ahanini ninjye nayintwaye moto kandi narindi ku ruhande. Byagenze ubona impetse we yari amaze kugenda nari mpagaze ku ruhande, undi ni uwaruje tuvugana ibyo byose ashaka kumutwara. Ubwo rero uwo nguwo ashaka kumutwara ntabwo yabashije kurokoka bisi kuko bisi yahise imugwaho. Yirukanse mu rushi ntambwe, twirukanse bisi we yagize intambwe nkeya imugwaho ataragera aho ashobora kwikira. Gusa nanjye nakijijwe n'uko naguye muri borodire igwa imbere yanjye. Ubuyobozi bw'ingabo, polisi bafatanyije n'abaturage bihutiye gukora ubutabazi bw'ibanze aho indembe zahise zijyanwa ku bitaro bikuru bya Kigali CHUK. Umuyobozi mukuru wa Traffic Police Chief Superintendent Twahirwa Celestin avuga ko kugeza ubu hataramenyekana impamvu nyakuri yateye impanuka. Avuga kandi ko bagiye gukurikirana neza bakamenya icyaba cyayiteye. Abaturage baturiye ahabereye impanuka bemeza ko atari impanuka ya mbere ihabereye. Bakaba basaba inzego zibishinzwe ko hajya haba abapolisi cyangwa bakabubaka dodani zituma imodoka zigabanya umuvuduko mu gihe zihagenda.